Tubahaye ikaze nk'ubusanzwe, ikiganiro ni Celebs Magazine kuri Flash TV nk'ubusanzwe. Uyu munsi twaje muri iki kigo cy'ishuri ahangana ni Nyagasambu, mu kigo kigamo abanyeshuri banyuranye, aho twaje kureba impano zinyuranye z'abanyeshuri banyuranye bari muri iki kigo. Nk'ubusanzwe si kenshi ibigo by'amashuri bikunze kugaragaramo impano zinyuranye, ariko muri urwo rwego izi mpano kugira ngo zibe zateza, mu rwego rwo kuziteza imbere, hari umubyeyi wiyemeje gufasha aba bana mu rwego rwo kwiteza imbere muri izo mpano, mu rwego rwo kwirinda kujya mu bishuko binyuranye, ibiyobyabwenge no kurangara binyuranye. Uyu munsi rero twageze nka Flash TV ikiganiro Celebs Magazine. Mama, mwaramutse neza? Eh, mwaramutse neza. Yego, tugwa ikaze. Eh, murakoze cyane. Muratangiye twibwira? Eh, gene twumutesi koleta. Yego. Ntuye muri Swiss. Nkaba ntuye na Nyagasambu. Yego. Yego. Aha se bite mu kigo cy'ishuri, uri mwarimu, ari umushoramari, aha ngaha gute? Ndi umubyeyi nkaba umufatanyabikorwa wa Nyagasambu. Yego. Eh. Nkaba mfite abana bahanga. Yego. Abana bagira dance. Kubera ko Nyagasamba hangaha nta sale dufite, iyindi sale rifumbwe ni kure yaha. Yego. Nkaba mfite ikibanza mu rugo, abana bakaza bakagira imyitozo. Igitekerezo cyaje gite? Cyaje kubera kubona abo bana bafite bashyizemo umwete guhanga badasiba. Ndavuga nti aba bana ariko wabafasha, nkajya kwa producer, nkajya kwa Izo nkamusaba inkunga. Aranyemerera. Just guhitamo abana impano wahisemo ni zijyanye n'iki? Ni ukuririmba, ni ukubyina, ni ugushushanya? Yego. Sindabona n'abana bashushanya, ariko nabo nimbabona nzabakira. Yego. Bafite impano yo kuririmba, bakagira n'impano yo kubyina. Babyina neza cyane. Okay. Kandi abantu benshi bamaze ku nibo mbese abantu bababonye babyina. Nibo bambwiye bataba abana bafite impano. Yego. Uravuga utari ko aba bana bafite impano wabahuriza hamwe nk'abafasha? Cyane rwose. Nabisabye na director arabinyemerera. Yego. Ndavuga nti wabahuriza hamwe nk'abafasha ko barashoboye. N'urubyiruko rw'ejo. Yego. Aba nibo duteza amaso. Yego. Ubona bigiye utanguhe musaruro, mama? Mfatanyije namwe mwese na Flash TV. Yego. Ndibaza ko havamo umusaruro. Bageze icyo ikivamo abana bagakomeza kandi baraniga, ntabwo ari abana. Ndavuga izo mpano zabo, kuki watekereje kubahuriza hamwe ngo bakore izo mpano, kuririmba, kubyina? Ubona ari iki byongera ku bumenyi bwabo mu masomo? Hari na discipline ikomeye, ni wanjye hari discipline, banabibabwira. Hari discipline ikomeye cyane, bizabonge byakongera umusaruro, kuvuga ngo bakomeza, ahubwo bibahe n'imbaraga zo gukomeza kwiga no kwandika. Baranandika neza, bafite n'izindi ndirimbo nyinshi zitarasohoka. Ndumva umusaruro ari uko bazatera imbere. Nawe ushobora kuba usanzwe uri umunyempano? Niko byitwa, usanzwe ndi umumanaja w'abahanzi. Nari umuhanzi Burundi, ariko ubu ndakuze, mfite abana, mfite n'abuzukuru. Burya impano ntabwo ipfa. Ntabwo ipfa, ko mu muryango wacu dufite abana bahanga no mu Rwanda barazwi. Nka Nel Ngabo, nka Gahongayire, ni umuryango wanjye, ni amaraso yanjye. None ubu wagiye no mu bato, mu bakiri bato? Cyane rwose. Okay. Hanyuma ubutumwa wagenera abamama muri rusange, kuko usanga akenshi abamama avuga ati umwana wanjye ntajya mu kuririmba, mu kubyina atabikirara. Abamama nababwira gutega amatwi abana n'ababyeyi b'abana n'abatumiye mu rugo. Yego. Kuba hafi y'abana, kubatega amatwi niba byoroshye. Ni n'amateka yo mu gihugu cyacu ni ukujya batega amatwi abana, umwana yagira impano akamukurikira, akamwakompanya, niko babyita. Akamutega amatwi. Okay. Ubutumwa wagenera uru rubyiruko, aba banyeshuri banyuranye ahangaha, ni ubuhe ubutumwa nagenera? Cyane cyane urubyiruko, abakobwa, birinde kubeshwa, birinde inda zitateganyijwe. Ni mwebwe Rwanda rw'ejo,
muzaba abana beza muzige murangize mukorera igihugu cyacu mwirinde inda zidateganyijwe nicyo nabahanura abakobwa abahungu nabwo ni na byose mbese hari byo byabwenge hari abantu babashuka nk'abagabo bakuze baza kubashukisha umukati cyangwa iki mujye mubirinda mwikomereza amashuri yanyu yego hari benshi bataragira imyumvire yo kuvuga ngo dutere inkunga impano ziri mu rubyiruko bashoremo amafaranga babafashe bo ni iki basabwa duhereye kuri uyu munsi n'ukuri buri muntu wese ashobora gutera inkunga urubyiruko hari abantu bafite le moyens bafite le moyens bakwiriye gutera inkunga ababana nibagasuzugure music nibateze imbere music turahari ni jyewe hari nabandi babateze imbere muziki w'inyarwanda uzagere no mu mahanga ugere kure umuziki ni ikintu kiza kumuntu abari watanga message hari abaririmba indirimbo zo gutanga message z'amahoro numva uwo ari we wese washobora gufasha umwana ufite impano yabikora nkuko mbikoze yego murakoze cyane niba nta kindi wakongera ndabashimiye cyane Flash TV Imani barindi murakoze kudusura Nyagasambu murakoze cyane nibyo turi Nyagasambu turi kumwe n'uyu mumama nkuko mubyumva yemeye ava mu Busuwisi kugira ngo aze gufasha impano ziri mu rubyiruko haba mu bakobwa ndetse n'abahungu no mu rwego rwo kubarinda kuba barangarira mu biyobyabwenge mu busambanyi n'ibindi byinshi bigenda abibashuka hanyuma mukanya tujye gukomereza ku mbyino bagiye utwereka uko babyina uko baririmba producer uri kubahangira indirimbo nawe turi kumwe ahangaha turanagana n'ubuyobozi bw'ikigo buze kutubwira umumaro w'ibi bintu ese abana abanyeshuri iyo bari mu mpano zinyuranye mu kuririmba mu makraba anyuranye byo bibafasha iki ku myigire byose turaza kubirebera hamwe je nitwa Mpayimana Jean Claude haba ndi umuyobozi wa GS Nyagasambu nkuko nahoze mbibabwira uyu mu kigo cyacu tugira isomo rya musique iryo somo rya musique duha abana urubuga rwo kubasha kugaragaza impano zabo tubona rero ari ingenzi kuko akenshi abana bataye amashuri abana batiga neza iyo bahawe n'umwanya wo kugaragaza impano zabo bidufasha ko nta mwana utishuri nta n'umwana usibagurika mu myigire yabo icyo tubona byongera nuko ku mwana ubwe yiga bikunze yiga afite ishyaka yiga afite intego kandi uko agenda akura agaragaza impano ze akaba yabasha kugeramo amahitamo meza tubona ko umwana ashobora kudatsinda imibare ariko yabasha kuba yatsinda kwa kuririmba kwe bikaba byamugirira akamaro mu minsi izaza nkatwe rero nk'ubuyobozi bw'ishuri tukabona ko atari byiza ko twapfukirana impano z'umwana ni amahirwe ni nabyo dushishikariza n'abandi babyeyi ngo bazana abana tubarerere dufatanye kurera kandi abana babashe kuzamura impano zabo abana babashe kwihangira imirimo ibyo bazagire ejo heza nk'abana b'abanyarwanda twabyakire neza ni umubyeyi mwiza navuga ngo ni umubyeyi ubereye u Rwanda kuko hari n'abana bamwe muri bari abana bagiye bagaragaza impano agenda afasha ku bijyanye n'ifunguro rya saa sita ibyo rero twavuga ngo niwe munyarwanda muzima n'abandi banyarwanda twabatoza uwo muco wo gukunda igihugu gukunda urubyiruko rw'ejo hazaza kuko ariyo mizero dufite y'igihugu cyacu Thank you.
Okay.